Hello mbahaye ikaze murakaza neza nongeye kubasuhuza mbere ya byose banza utambike telefone yawe kugira ngo tugendane akantu ku kandi. Tugiye kuba twarebera hamwe uko wagura product kuri ya business yacu. Nizere yuko abamaze kuba mwagiramo mwamaze kuba mwafungura account muri Osipa, mumaze kuba mwabona amafaranga yanyu ahagije kabisa. Nawe utarabimenya urimo uracika utarafungura account. Nababwiye yuko iyi business izamara igihe kinini cyane, kuko hari business za online mujya mubona mugasanga zise zifunga ku kanya. Business akenshi iyo zitanga amafaranga menshi cyane zitazifunga, ariko iyi ngiyi itanga amafaranga agerereye, igahita itanga umusaruro nyirizina. Urasabwa kunyandikira ku izi nimero 078 11 355 iyi niyo nimero wamamagaraho. Ushaka kunyandikira WhatsApp andika ku izi nimero 078 355 79 izi nimero niyo uratanga kuri uranyandikira ukanyohereza nkagufasha kuba wafungura account muri Osipa. Tugiye kuba twagura product shyashya muri Osipa, tugiye kuba twakinjiramo. Niba uri mushyashya ukaba ugeze ku munota, reba mu ibuto yanditseho subscribe, nurangiza ufungure subscribe, unakanda akazogera, unakanda like, ukore share kuri iyi video. Twagiye muri Osipa, twagiye muri application yacu. Urabizi twinjira dukoresheje Osipa ya uraza wifungure, nurangiza uraza ube wafungura. Nurangiza hano business yacu urashyiramo hano hambere nimero za telefone, aha kabiri password wakoresheje winjira muri no Osipa. Uko urakora ahangaha uraza wandikamo za nimero zawe wari wafunguyeho, nurangiza urahita uzandikamo. Hasi urandikamo password yawe, hasi urandikamo ya password yawe, numara kuba wakandikamo password yawe urahita uyuzuzamo, nurangiza ukore log in. Urabona yuko ahangaha urahita ukora birabita yose access, nurangiza ukore okay. Twinjiye muri account yacu. Urabona twinjiye muri account yacu. Urabona hano hejuru uko baba barimo bamamaza ibicuruzwa, uko barimo bamamaza iyi Osipa irimo irakora neza cyane, nta kibazo, nta nzitizi iriho, iri gukora neza nta kibazo. Gahunda rero ihari, uraza uhite ukanda hano hasi aha handitse invest, uraza wakande. Niturangiza tugiye kuba twagura product zacu. Rero urabona hano amasaha yagiye kabisa, zigiye kuba zarangiraho. Ahangaha urabona amasaha bazigeneye arimo ararangira. Ngizi hano urabona aya masaha, urabona ari kubara agenda ajya hasi. Ubu hasigaye amasaha 3 kugira ngo izi product babashe kuba bazisipurima babe bazikuraho. Icyo rero urakora ahangaha rero sasa, icyo urakora uraza ahangaha, uraza hano uhite ushyiraho amafaranga yawe, uyadepose, uhite uza wigurire product ushaka. Dore izindi product ahantu ziherereye, hano ni organic, hano kabiri ni Coropus, ni byerekeranye n'ibihingwa. Iyi ni VP zone nayo urimo urayibona. Uraza uhita ukanda hano kuri Corop. Niba uri mushyashya urahita ugura iyi product yonyine. Iyi product niyo urahita ugura, iyi niyo urahita wigurira. $900 yinjiza 628 buri munsi. Ubwo ngubwo urimo urahabona. Ahuko gahunda tugiye kuba twashyiraho amafaranga yacu, kurikira mu yindi video kugira ngo urebe uburyo kidushyiraho amafaranga. Kurikira witonze. I fell to you